masezerano y'Imana. Ndagira ngo mbwira akantu kamwe, niba mwakurikiye ukuntu twize Aburahamu yasezeranye n'Imana yari yarahamagawe n'iki? Siko twabisanze. Rero ushobora kuba nawe waratatiye igihango wagiranye n'iki n'Imana yawe, ukava mu masezerano ugasubira inyuma, kandi umutima nama wawe ukaba ubigushinja koko. Ngaho nawe haguruka utera agatambwe, uvuga ati uyu munsi ngiye kongera kuvugurura isano yanjye n'iki n'Imana, nongere nandikisha izina ryanjye bundi busha, je kwitwa runaka nitwe naka. Tugiye kuririmba indirimbo baririmba, turirimbe tunezerewe, kuko ibyo twashakaga twakibonye, n'Imana itegereje kuduha n'ibindi. Ngaho turirimbe tunezerewe. Muze ndawunzanga ngo mwirukane, nibyo gatumye nemera kugirwanja n'aya maraso yatembaga n'imibwe. Nazanywe n'urukundo n'abakundaga, nibyo gatumye nemera kugirwanja n'aya maraso yatembaga n'imibwe. Arimara amagara ati munyabyaha ngwino, wowe n'abambiwe harya i Golgota. Arimara amagara ati munyabyaha ngwino, wowe n'abambiwe harya i Golgota. Mbora mfite ubuhungiro kandi niho naza ngo bunagize kubwanyu, nige warusika nimuze narushenye. Mbora mfite ubuhungiro kandi niho naza ngo bunagize kubwanyu, ati munyabyaha ngwino, wowe n'abambiwe harya i Golgota. Arimara amagara ati munyabyaha